impinja. Tworoye ihuku, dore ubu niyo ngo y'ubuyijanja. Nta birenze mu gihe amaraso ariyo mivinyo y'abakomeye banze urumuri bagakora ijoro mu rw'imisozi. Batanu batanu mwari abakozi, sitori utazi ihuriro ryayo ni ku Gisozi. Ubu butumwa uzabugeze kwa Kagame, munamubwire yuko n'ibyo akora tubibona. Iyo nkora amaraso yica abantu mu ruhame, watwiciye ababyeyi, nyuma tuza kwitwa imfubyi. Ntitukiri bato bo guhishwa ayo mateka, kuko muri gahunda kwari ukudutsemba twese. Waje ufite imbunda, inyundo n'amafuni, amaraso ya benshi niwo wari ku gahanga. Umugongo dukoze umuti, dutigitana izo mpongo. Nzira guhaga mafiya zisa n'imimbi, nkunda amarimbi bazikurira imirambo. Revolution niyo nzira imwe rukumbi, ha! Burya uyu ni we njye, burya uyu ni we njye.